Njyewe Kanyana, ndeka kujya ku ishuri njye gukora. Ndavuze ngo irukanira ishyano chéri hagati yanjye nawe. Ndamenya umugore menye arasanga ariko kwiga. Ndashaka hagati yanjye nawe kemura ibi bintu. Nari ndimo kuzima. Washyano, nta soni washyano. Njye mwabitegura wese ubu uri inshuti yanjye. Ah, ariko ibi nabyo ndabirambiwe. Urugutura ibyo bitwi wumve nkumburanye nzajye nkubona. Kujya nambara kuko amakanzu y'amadodesha. Haziba! None ubwo ni njye wakubwiye. Kaminuza ntabwo Uramaze. Ariko hari ibyo wishe, uragiye umaze kuba umukobwa mwiza wumvira icyo gikorwa ntabwo gishobora. Ndajyana nambaye amaguru mu birenge ko. Ariko uzi ko no kumva bikugora. Babu, inkweto uyijyanye he? Ntabwo nakubwiye ibyo uzajya ukoresha. Imyenda ibara ko ariyo musaza wanjye yanguriye ngo nzajye njyanamo imyenda, nawe kujyana mu kigo kumbwira ukuri ntabwo. Umusaza yakuguriye uzajya ukoreshamo izo nkweto. Kuramo, mpereza, mpereza. None se ngiye kugenda Kuramo ngiye nyine. Kugenda nambaye ibirenge ko. Ntusakurize, ariko uba ufite umunwa mu byawe. Kuramo hano, si ibyo ukuzamo imbaraga, ureka kwigira gutya, nta soni. Si uko ko mama azi ubuzima ndimo ko. Maze rero umukobwa mwiza, dore inkweto uzajya ukorana. Shyiramo umukobwa mwiza, shyiramo neza. Se ngiye kujya njyana nambaye bodaboda ko. Ese baho ngaho se nyine wabonye? Mu bantu kuko baravuga ngo iki. Urazamutse nta munwa wawe urazamutse. Ceceka aho ngaho. Aha, umukobwa usigaye wumvira, ndabona warumviye na ya kanzu nini. Iki ngiki uzajya ugikenera. Wayibonye, wayibonye? Ariko nzajya nkenyera mu rugo nyine. Uragenda ugikenyeye, nta soni. Abana twigana kuko barabona narabaye umusazi koko mu. Kandi uratangiye, uratangiye. Iki gikapu gishyiramo imyenda yawe, nacyo gifashe gutya mukobwa mwiza, ntabwo amasakoshi. Mbese Wabonye? imyenda yanjye ni uyishyize koko. None ikibazo kiri ntabwo ari isakoshi. Kandi ikindi uvuye gasoko n'itegeko, zumva ngo wasuzuguye mwene mama, uretse no kukubita nzakumenaho amazi ashyushye. Ugende umwubahe, wumve icyo agusaba, ujye wubahiriza nk'uko babaga muri uru rugo. Nuzamura bwa bugambo bwawe wajyaga unzamura, akibeshya gato akambwira ko hari icyo wakoze, nzakwica. Kandi ikindi azibeshye. Nyine ubu kunyoherejeyo ubu amasomo yanjye nzajya nyakurikirana. Umva icyo nari uzibeshye musaza, wamenya iki kintu, nzakwica. Fata inzira tugende. Nyine ubu ku ishuri. Jya se kuta siko ndeba ugenda nkutabishaka mukobwa, hasi hute we. Genda tugende hoge. Urabona ko umaze kugusirimu ukuntu wambaye neza, wabibonye? Ako se genda ubishaka. Eh. Muvana. Muraho neza muvana, umeze ute? Ndarembye. Mba numvaga nkufitiye ubwoba bw'ukuntu umeze. Yewe, ndabibona washize, ahubwo nari nkwerereje umuntu wo kugufasha. Uranga. Aje iwanjye se nari nkwohereje kuri ka gatungo ngo kavenemo amazi atunuka. Mbese yaraje kuhamena ibishingwe? Bari banyohereje ngo mbafashe imirimo. Uyu mukobwa arashoboka. Dore ndebera, ndebera izi ngohe. Najyaga mbikubwira amatwi nka ukagira ngo wagira ngo ni amatwi ndikubeshye. y'ibinyenzi. Dorera, dorera. Ndagira nkubwira ukagira ngo ndi kukubeshya. Ko rero nshyizeho n'ibintu nashaka nsukisha ibintu mu rugo. Wamwumvise se? Niba atiyoberanya Ntushobora no kumva. abonye umuntu. Ntamushobora wese. Ubwo uje wenda wowe uzabona uzashyiraho akawe, njye nari maze kunanirwa neza neza. Harya ngo yiga kaminuza? Kaminuza se ko baba ari ntabwira kaminuza kaminuza. Yewe, ndananiwe kumva nambara. Twigendere muvandi, twigendere. Dore bampaye rendez-vous kandi rimwe mu turi ivuriro. Ibyo koze iwanjye n'ababiretse ndaba ndahanga. Yego, ibyo biragaragara washize pe. Yego, byaba ari byiza, ariko se wowe ntushobora no kuva mu nzira, ni uguhagarara hejuru y'abantu. Ngize amarido nyine. Umva, uretse nyegera nyegera ngo ngwino. Mumbabarire, wenda ndi umushyitsi pe, ariko nta nubwo naba umushyitsi mbona amakosa. Gusa uri muzima wowe? Se muvandimwe, mbigenze hari icyo ntakoze? Ahari umwari harangwa n'iki? Ubu si isuku irahiriye? Neza ko ibintu biri kubikora mvuye ku ishuri, erega mba nabuze umwanya muri iyi minsi dufite ibizamini, mba nabuze ukuntu nabikora. Ariko Igikangisho cy'amashuri, abatarize ni abande sara ntibazabaho, ku buryo ubwo uba wahennye izuba rikava. Ndagusabye, sinjya nicara mu mwanda. Iyo ujya kugira iwanjye ukaguha amazi, mbabarira ugize ibi bintu, kumva ni mu byatuma ndemba n'ibi birimo. Mbabarira, mbabarira, mvanaho ibi bintu. Ntacyo, reka Kuba yoze nzabikora. we. Aha muvandi, uzabona byinshi, njye narabuze ngeze aho ndaruhuka. Nkunda nayo nkwitira agatsiko, numva bari kuntukira. Kugira ngo ibisamire muvandi ntumve se baje. Umva, hera hano, hera aho ube yuri utu tuntu mbona tundi imbere turi kunjana pe. Neza, uyu munsi ntabwo uri bujye kwiga ko yaraje hano? Ariko wamwumvishe mwene Uko ndi umushyitsi, uko ndi umushyitsi. Aha ntabwo uri umushyitsi mwene ma, ntabwo uri umushyitsi. Iyi famille imaze kunzonga. Kuri gahunda afite yakwiga atabaye ahangaha. Ntabwo nabikubwiye byo, ntabwo nari nganira n'umugabo umubwira nti ntabwo nshaka, sinshaka. Umugabo ati bene mama barajya he? Kimwe kimwe. Mureke ngende, njyewe ndakubiye, ndi bene wanyu nka bane, uri kumva? Ntihazagira undi muntu uza hano, abiwacu barekura bazi bose ko ni amasato. Ndabizi umuryango kabisa, ndavivura. Kwa njye mbona warabaye inkoko. Yuko? Ntabwo ari ubwo muzi. Asa kuma mbona nagerageje. Ahubwo se ubundi bukariyeri imbuto namutumye yazibuze? Ariko se nakubwiye ntiwaje, uzabona. Ubundi watekanye bahehe cyangwa isoko agasantere se hano hirya hari icyo aba yabuze? Ko mvuga mukagira ngo ni ayanjye. Cyangwa ni akarara kaba kari mu basore. Iyo aba ari ibyo gusa, uburaya bwe. Umukobwa uvuga akagusubiza, akaguhangara, akavuga. Kaba gateye wenda. Iyo narayigambiriye, ariko biranga ubanza nageze aho ngaho nkajya mbanirika nkavugishe neza numve ko nta muntu nkaya nazanywe no kwiga. Nungutse akantu rata. Undi ni wowe wanjye. Kugira ngo aka gakobwa kavaho uko kagomba kuba kaba gateye inda, kagatwita, kakava aha ngaha. Inda se? Eh, Ndase yafata. Kandi uba ugiye kugira impuhwe. Suzi igihe nageragereje, ariko Kariya. Wari buyimuteremo. Ntabwo uzi inzira nanyuzemo, nanyuze mu nzira zose zishoboka harananira. Nose ubu uzabigenza ute? Mva nkubwize ukuri, inda agomba gutwita, si ushaka agahungu kakayimudoreka biva mu nzira kirenze neza. Nkabona byibuze, oya, nta mpuhwe, nta mpuhwe, reka reka nkunze, nta mpuhwe namugirira. Nta muryango we ukuntu wanzonze, nyina yikora avuge ngo namuciye ku muhungu. Yageze agafata ingobyi akamuheba akamutwara. Umuhungu, umugabo nagira ngo ndavuze, muraye nibajije ngo impamvu ngo ubaye umuntu muzima iminota mike, mbese yambonyemo nk'ikintu yabuze aho ashyira. Hambere ahoze ijambo ryo kwibwira, yaravuze ngo ndi umusaraba. Ngo Ngo ni gute ngo Imana ifata ikintu cy'igisaraba ngo nkayo, ngo ikakizana muri uru rugo nkayo itakagiye kugishyira kuri kiliziya? Izina ry'Imana, wowe umusaraba! Uko niko umugabo yambwiye. Reka nze ahubwo ngiye mubera umusaraba. Umva, ngiye kumubera umusaraba. Mwana wa mama, kandi azanyibana kugeza igihe cyo gupfa. Umva Ana, uru rugo uhari mpari, ubundi ni nk'ahari wowe njyewe rwara. Hambere wasimburana mu cyumba uri kumwe n'umugabo ageze mba ndi hariya. Oya muvandi, naho tuhagarika se nyine wahaye uburenganzira kuri ririya shyano, ririya shyano ryo uri hano mu rugo, kuko nanjye bimaze kundenga, ntacyo ntakoze, ariko ibindi Nzanira amazi, nzanira amazi. Kankuzanira amazi mwe, ariko hazi Wowe mpari. Wumva ngiye wumva nkufitiye inkuru, sinzi ngo niba nayivuga gute, sinzi niba navuga nicaye hese. Wumva nabuze naho, ewe, nabuze naho nicara, wumvise nabuze naho nicara. Wumva ntabwo ari ibyo kujagarara, ahubwo bamufitiye inkuru. Wumva se wamenya umuntu basi wamenya. Oya, sindagutera ubwoba, ndagutera nanjye ubwanjye sindiho, nanjye ubwanjye sindiho. Umva, niya nshuti ya Kanyana. Oya, Kanyana we nta kibazo, ahubwo umugabo wawe uzahari, uzahari. Yego yewe we, nkufitiye inkuru. Umva, numva nakurara igiti, nkufitiye inkuru ishyushye. Yewe, umugabo wawe ndamwiboneye, ni umukobwa w'icyucyu cy'isugereza, ndamwiboneye mu kabari. Umva nkubwire inkuru itariho ivumbi. Umva manze nkubwire, urabizi ko akabari kari haruguru y'iwanyu, haruguru y'umuhanda. Kariya kasi niba ari akasiko, niba ari akaki, simbizi ko hariya hafite n'amarogi. Aha umugabo wawe ari hamwe n'icyuki papa. Uba nanjye ndabibonye, wumvise ndavuga ko Kanyara yanzanye iwanyu ukamara imirongo ujye mu gucungira. Umva, niyo nkuru mufitiye, niyo mpamvu ntiyamara inite yanjye, ntayamara, ntayamara pe, ntayamara. Ndakubwiye ngo sinzi niba wumva nkubwire, sinzi ibyo urimo byose, bireke ugendere umugabo wawe. Hahiye. Sawa sawa, mbaye. Aha niho mu kazi. Ese ubu ntabwo nzajya nza muri pose nk'abandi bagabo? Se ninde ukuyoboye ubundi ahantu wica? Hehe, Mana yanjye, ni nkuyoboye hano. Saba bakiri mwiza. Hehe, ni mwiza. Ariko ubundi umuntu ari kuri intebe. Iyi ntebe se, iyi ntebe mu kabari zihari zose, intebe si zuzuye? Zibaho ngaho. Iyi nzo Ariko si iyi nzoga, iyi nzoga kuba ari umukiriya uhavuye wenda. Umukiriya mukicarana gutya se? Chéri, ko uri kwisetsa, ubaye iki chéri? Akako se urambaza. Sibyo ni icyo kureba. Ibi ni ikira. Dayimoni bateguye kwandagaza umuntu rwose. Abadayimoni bateguye kwa Aka ko nzi ko Ko nta gakiko. Ari ak'abakobwa basiga ku minwa. Yego ko mwami Yesu. Dore bese, dore ko gihumba gusa nk'inturumyi kavuye. Shere watse kumfa. Gashirira amenyo kivuye he nibyo ndimo ndakubaza. Ariko abagabo b'abahehesi ntibora no kutabeshya. Iki ni igikira. Kuko uburanze uhehesi, uburanze burakuzuye neza mu muntu. Ntabwo mubeshya ibintu sinzana. Iyi nzoga, iyi ntebe, ngaho. Ubushakire mu maso, basi iki gitebe kigizeho sinzaho kivuye n'iki kivide sinzaho bivuye. Ni ibintu dayimoni bateguye ngo binteranye nawe. Yateguye ngo binteranye nawe. Reka nkubwire. Ariko noneho naruha nyirasanga niko mugasohoka. Ashira amenyo usiba ntuzongere kurya. Ibi ni ibiki mbona? Ibi ni ibiki? Ndi gufungura umukandara nduhuka. Waje kuruhuka. Urimo uraruhuka ndimo ndabibona. Ibi ni ibiki mbona? Ancere kungubaha. Ibi ni ibiki ndimo mbona? Kuruhuka. Uruhuka na hano hafunguye. Mfukamye. Teza ba. Ngaho rabero y'umukobwa ku munwa, inzoga, intebe biraho, ibintu byose biri ku ruhande. Harya hano niho bakorera pose mbese. Iyi ni pose. Hari umuntu usanganya nawe. Ibyo nsanze byonyine ndanyuka ko ari kumwe n'indaya. Sheri gende kumwe nawe na Sheri n'urukundo na nicyo. Nta soni. Sheri ntabwo nkukunda mu rugo. Sheri biki je birambiwe. Ariko uzi n'ibindi. Reka nambare. Kambara ibuhe ntuza. Nashaka kunyambika ubusa. Turatubivugana. Vayo uyu munsi sha. None soni cishwa hatugenda. Agusibira. Urabisobanura nta. Nese ubundamye. Kanya. Ndio wakwita kanyagazi ubundi ubona usa n'inyana. Kanya! Amen. Ubwo wananyumvaga biranahawe. Urasuzugura none urwaye koko. Nuko ntabwo nari nabumvise. Nari ndimo koza ibyombo hariya hirya. Ntabwo nari nabumvise. Urasuzugura umuntu urwaye kweli. Reba aho amasaha ageze. Nta kintu ndashyira mu nda. Reka nanjye kuba murwaye ni ukuri birambabaza nuko ariko ntabwo nari nabumvishe. Mumbwire ikintu mbazanira nta kibazo. Icyo kunywa. Nzane ji cyangwa igikoma. Izina ry'Imana. Ubu waguha ji iki gitondo wayinywa? Nese ko urwaye nagira ngo wenda nabonye muri iyi minsi ari yo urimo kunywa ningize ngo wenda ari yo nzara. Nzanira igikoma. Bazanira. Si igikoma wari ukwiye kumuzanira ngo ntabwo ushaka ji mu gitondo. Agakombe ka teremusi. Ngira ngo ugihore vuba. Itasi sinyikwiye. Nzi ko nari nzi ngo muri plastique nibo bitabotse. Bivuze ngo ni ugupima ngo ni igipimo. Ubundi iki ntabwo nakirenze. Ariko wakagombye kunzanira teremusi. Igikoma gishyushye koko. Igikoma gishyushye. Birashyushye gusa. Ndagushya. Komeza uhatonyore. Tonyora. Reka nze guturye. Suzugura we. Koko ndazira iki koko? Mbona agasuzuguro umusuzuguye wowe? Agasuzuguro kanoka. Genda umuyaya muri uru rugo. None se ko uramera mu gikombe cy'abayaya. Niko wakubwira ko umusaza wawe yakubwiye. Ngo munsuzugure. Oya. Ntabwo nzongera. Nuko usanzwe ubayeho cyangwa ni agasuzuguro Ntabwo wansuzugura. nzabyo. Mbese wabonye ndwaye, uravuga uti reka uyu mugore musuzugure. Arambirwa agenda do. Aha, niho ndi. Ntabwo nari gusuzugura igikoma nicyo nzi. Wikoraho se vana izo ntoki, izo njaba zawe wikoraho. None se ko ndimo gushya byibuze mwanjyanye kwa muganga. Ntabwo ngupfubije, singupfubije. None se wanjyanye kwa muganga, ntabwo ubona ukuntu mise mbona. Urabona ndi modoka, ndi modoka ntirumva imbere se ni rugendo. Banza baretse. Reka ntacyo zangazi bari kubanza ukoropa aho ngaho, ntaza kuhanyerera, ntaza zuba niho birabikora, ntaza Ntacyo kuhanyerera. byose mbigukureho. Kibaza ndamutse nyereye ingorane wagira, umwana wanjye agize ikibazo wambona. Wambara ukanjyana wenda no kwa muganga ukabwira. Ariko nkujyana ndi modoka ndi iki? Reba ukuntu umaze kuba. Niba wumva ubabara cawe ujye kwa muganga, njyana yarukiye we cyane ibicanwe byawe, ntaza tetanusi urwaye. Ubuzima nta kibazo mfite. Nzanira amazi manze yihute se, banguka disi, wigenda avanamo sitereci muri ibyo biguru byawe, urahanyura no ibyaha byose n'utuzuzanye dukeya koko kera. Ese waretse nkabanza nkishyira nuko ndi gushya nabi? Uzana menshi se nkakomeza nkagushyiriraho, nkakomeza. Njyewe urugo byose ntibyanyigera. Gasinze ibyanyu njye, none se wasubiye iwanyu? None ko naje kwiga nagenda narangije amasomo. None se si amasomo ndi kuguha? N'iryo somo ryiga nutarifata ejo nzaguha irindi. Koropa aho ngaho, zubanza ukorope nawe. Aho si ubu koko nigendere mbibwire musaza wanjye baranyiyamye byose, mwana kuko mbigenze nta no kugira ngo banjyane kwa muganga ko ntacyo. Umva nyirantu. Karame. Karame karamizwe inkoni vayivana uyu mwanda. Sinzi niba nshobora no kubikuraho njyewe. Zana nyoko hano nkwereke, hanze uzane nyoko. Ariko si uko. Izwa yose. So ntabwo ureba ukuntu natonyotse hano ko iki gikoma, ariko nari ngikuye muri teremusi. Kugira amagambo ngo kari kuba bari kari kudoda, uzi ko umunwa bagira muri mashini. Ese ko nari mbuze kwivuza? Hanyuma ibase iri kunyumva ziri muri hehe? Reba ukuntu usiganya kwa ahantu hose. Ese basumba n'amazi ngo muyamenyeho ko. Kuko mwanda ni mu ijosi akunda, harimo ikintu nibaza, ubundi ugira umugongo cyangwa ntawugira, wajya uca bugufi ugakoropa, karaheriye kameze nk'ikirunga. None simbeho kwirukungira ubu ndakoropesha n'amakanzu nambaye koko. Yego ndetse we, iri ni isomo, iri ni isomo rimwe, iri ni rimwe ryonyine. Witegure igihe uzarangiza aya masomo ngiye kuguha, ku buryo uzaba umukobwa uri ku murongo, ayo mashuri ujyamo ukayareka. Mwese mwambwiye ibindi byose nkabikora, ariko mukareka gukomeza kumenaho ibikoma, kumenaho amazi. Nabonye uje ngira ngo wenda uzagira inama. Nkomeje kugupakiramo amasomo menshi wakwiga umutwe, ntubizi se ko buri saha rigira isomo yaryo? None se ubu ni ukwiga iki koko? Isomo ryo guceceka, ryo gufunga ako kayozo kawe. Gira vuba ukaraba ibyo bijaba byose uzohereje ibyo bikoma wanabitetse nabi ukuntu utasaba, utumye nduka. Ariko se nk'ubu ngubu koko ubu ndamujyana gute? Wanshinze. Ase we muvandimwe wanjye abaye njyewe nsanze nuko nsanze arimo gutaka, ndi kumuzanira amazi yanze kuyanywa.